Neza neza barangana nta n'igice cy'atanu nawe ugabanya. Ubwo urumva baragabanye, barangije bahita bafata ayo barimo, bahita bakuramo ayo bagombaga kuguha, uhita usigara muri minus. Mbo ubwo we ntabwo urimo. Ntabwo ndimo. Hari igihe ubundi iyo ibibazo bitangiye kuba ku muntu, aribwo atangira, ubundi aba ageze mu cyiciro cyo gutekereza neza. Tuni none ni iki nakora nkava muri ibi bintu ndimo? Kuko ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere cyica umuntu, nk'uko none nakubikubwiye, ni ukudakorera ku ntego, kubera ko nyine ntago ufite ikintu kiri kugupushinga, kiri kukubwira uti: "Okay, nubwo dushaka kujya kunywa akantu cyangwa se dushaka kugira gute, hari ibintu by'ibanze bikomeye dukeneye kubanza gukora." Byibuze uwo mutima niwo ukugarura, ukakubwira uti: "Wijya aha, reka tunyura aha." Umutima buri gihe ushuka umuntu, umubwira gukora nyine ibintu nyine bitari bumugirire inyungu, uba ufite ibimenyetso. Ujya ubona ko umutima uguha ibimenyetso. Umutima uri kukubuza kujya mu kabari, Urarwana nawo. Umutima uri kukubuza kujya mu kabari n'umutima urimo urakubwira uti: "Wijya mu kabari, dufite ibyo gukora." Umutima uri kukubwira ngo tujye mu kabari uba ufite ibimenyetso.